Bakunzi ba channel yacu umurabyo TV twongeye kubasuhuza aho muherereye hose mu mpande nyezizi. Muraba agaciro cyane kuri twebwe kuko igihe cyose turiho tubasha kwinyagambura n'ukubera mwebwe ni inkunga yanyu mudahima kutugaragariza. Tuboneyeho kubashimira cyane aho muherereye hose cyane cyane abari muri diaspora nyarwanda. Ndetse dushimira cyane abantu mwibuka kudukora like, subscribe ndetse na share. Turabashimira kuko ibyo byose mubishyira ku mutima mukamenya ko tugomba kubaho tubeshejweho nabyo. Imana bahumugisha cyane banje kubashimira. Reka rero n'ubundi dukomeze kubagezaho za nkuru zacu tubategurira ibiganiro tubategurira umunsi ku munsi. Uyu munsi tujye kwageza noneho inkuru y'ubutabera mvuye mu rukiko rw'ibanze rwa Kagarama. Ni urukiko rwa rwitegwe kuburanisha Munyenyezi Beatrice ni umudamu uherutse koherezwa mu Rwanda yoherejwe n'igihugu cya Amerika yoherejwe u Rwanda kugira ngo impamvu nyine yoherejwe u Rwanda niyo twari tugiye kureba mu rukiko twa tugiye kwitega amatwi kugira ngo tumenye impamvu yoherejwe n'uburyo bizakomeza kugenda mu nkiko z'u Rwanda. Narimo babereye rero hari saa 3 n'iminota 10 nibwo madame Bunyenyezi ashorewe yinjiye mu rukiko mu busitani bw'urukiko rw'ibanze rwa Kagarama yazanywe n'imodoka ya ribu ifunze hose ndetse inyuma yayo hari ndi ya polisi nayo irimo polisi barenze 10 bari babikwije intwaro zose za polisi zo yasohotse rero muri ya modoka yambaye amapingu bamaze kumusohoramo aratera intambwe urabona ko ari umudamu umaze kunanirwa cyane urabona ko afite intege nke cyane yarashorewe n'abapolisi yinjijwe mu rukiko ari mu mapingu akigera mu rukiko abacamanza babiri binjiye n'abashinjacyaha babiri barinjira Munyenyezi Beatrice akaba yarahagaranye n'abavoka be babiri bamwunganira mu mategeko ari Maitre Gatera Gashabana maze kumenyekana cyane mu manza mpuzamahanga ndetse imanza mpanabyaha z'abampuzamahanga zabo zo mu Rwanda amaze kumenyekana mu manza zikomeye cyane na Maitre Pierre Buhuru Celeste. Maitre Buhuru Pierre Celeste nawe ni umwavoka ukunda gufatanya na Maitre Gatera Gashabana mu kuburana imanza zikomakomeye. N'abavoka rero bamaze kumenyekana cyane hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no mu manza zikunda kubera Arusha imanza cyane abanyarwanda baregwamo jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane n'izindi manza nshinjabyaha nazo zikomakomeye. Urubanza rero rwatangiye mu gutangira kuburana umucamanza yabanje guhamagara umuburanyi ariwe madame Munyenyezi Beatrice alias Komando ahagarana n'umwavoka we Maitre Buhuru Pierre Celeste wari wahagere ku gihe kuko Maitre Gatera Gashabana we yaje kuza nyuma akereho gato afatiraho byari bigereye ariko umucamanza akimara kubahamagazwa bahagaze imbere bamaze guhagarara imbere umucamanza basaba umushinjacyaha kuvuga impamvu gusobanura impamvu bazanye Munyenyezi Beatrice mu rukiko. Umushinjacyaha atangiye kuvuga ko Munyenyezi Beatrice akurikiranywe ibyaha birindwi Maitre Buhuru Pierre Celeste yahise azamura ikiganza asaba ijambo. Asabye ijambo Maitre Buhuru yabanje gutanga inzitizi zigeze kuri eshatu zerekana ko hari impamvu zikomeye zituma madame Munyenyezi Beatrice atagombye kuba yagejejwe naho imbere y'urukiko. Yabanje kubaza ukwerekana ko nta manda d'arrêt international yagaragaye mu gufata Munyenyezi Beatrice ko habayeho guhererekanya umuntu kuri igihugu cya Amerika n'u Rwanda kuko madame Munyenyezi Beatrice atagombye gukurikiranwa yakurikiranywe ku byaha bya jenoside yavuze Maitre Pierre Buhuru Celeste yavuze ibyaha bigeze kuri bitanu yego ibyaha bigeze kuri bitanu yaburanye mu gihugu cya Amerika harimo ibyaha nyine bya jenoside gushinga bariyeri zitandukanye kuvangura abahutu n'abatutsi abatutsi bagahabwa interahamwe zikajya kubica viole n'ubufatanyacyaha gushishikariza kwica abatutsi ibyo rero akaba yarabiburanye muri Amerika ndetse ubushinjacyaha bwa Amerika bukaba bwarakoranye bya hafi n'ubushinjacyaha bw'u Rwanda kuko baje gutambagira hariya ibutare mu cyahoze ngo ari komini Ngoma ubu ni akarere ka Huye baza kubaza ibyo byose babajije bagiye kubishingiraho bahamya Beatrice icyaha bamukatira imyaka icumi igifungo cy'imyaka icumi. Imyaka icumi rero yarayirangije muri Amerika irangije yamburwa ubwenegihugu mu kwamburwa ubwenegihugu yarajuriye mu rundi rukiko ajuriye
bemeza burundu ibijyanye n'ibyo urukiko rwambirwa rwemeje ko agomba kwamburwa ubwene gihugu kuko yabeshye muri formulaire yujuje ngo yarabeshye kuko atujujemo ko ibyabyaha nyine yashinjwaga ko atujujemo ko akoze genocide ko yashinze barriere byose uko uyu metre buri yabivuzwe ari bitanu ko atabyujuje muri za formulaire mu gihe yuzaga formulaire buzo kugira ngo ahabwe ubwene gihugu ibyo rero kaba ari byo bashingiyeho bamwambura ubwene gihugu ndetse bafata umwanzuro kumushyikiriza igihugu cy'u Rwanda metre buri Pierre Celestin yashingiye kuri ibyo yasabaga ko narundi rubanza rwagombye gukurikira iyo myanzuro kuko yakoze igihano arakirangiza kandi ko hari amategeko mpuzamahanga u Rwanda hari amasezerano mpuzamahanga u Rwanda rwasinye yavuze ngo Liban International si le droit civile pratique u Rwanda ni ukuvuga ngo ayo masezerano mpuzamahanga yasinywe n'amasezerano yasinywe ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'1966 ariko u Rwanda abaratifiye par u Rwanda ku itariki 16 z'ukwezi kwa 7 mu mwaka w'1975 aho rero mu ngingo yaryo ya 14 bavuga yuko nta muntu ushobora gukurikiranwa cyangwa guhanwa bishingiye ku rubanza yagizwe umwere cyangwa se rwabaye ndakuka aha rero akavuga yuko habayeho imiburanishirize mu gihugu nyine cy'Amerika urukiko rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rukaba rwaraburanishije uru rubanza ku itariki 21 z'ukwa kabiri mu mwaka w'2023 ariho baruburanishije agahanwa nyine igifungo cy'imyaka 10 nyuma nibwo rero urwo rubanza yaburanye barufite na nimero baruhaye AO71 agakato AO071 akarongo gatambitse 3372 rwaburanishijwe mu gihugu cya Amerika hanyuma akaba yarakatiwe imyaka 10 akayikora akayirangiza nyuma rero haje kuvuka ibibazo kwa ubwene gihugu ku itariki 12 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'2013 kariho ibyo bibazo byavutse bituma noneho bamwambura ubwene gihugu arajurira ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka w'2020 mu bujurire niho bafashe umwanzuro wo kumwirukana ku butaka bwa Amerika bakamwohereza gukurikirana bakamwohereza mu Rwanda ubwo kuba yarageze re mu Rwanda nibyo Maître Burupere Celeste yavugaga ko ifatwa n'ifungwa rye bitakurikije amategeko ntabwo yumva uburyo bazanye madame Munyenyezi Beatrice mu Rwanda ngo Rwanda rutere umufata umwambika amapingu umufunge kandi yararangije igihano bamurega ibyaha bya genocide n'ubundi yarangije kuburanaho aho akabona Munyenyezi Beatrice yarafashwe ari nko gufata ari nk'ingegera igihugu cya Amerika cyo cyahereje u Rwanda rwa rwo rumufata nk'ingegera iraho kuko nta na mandat d'amene iri muri dossier ibyo byose ubushinjacyaha nyine nabwo bwaje kubigaragaza yuko batayibonye muri system ariko kubayikoze ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatanu kuko madame Munyenyezi yageze mu Rwanda ku itariki enye z'ukwezi kwa ndibeshye gato ku itariki 16 z'ukwezi kwa kane uyu mwaka w'2021 ubushinjacyaha bwaje kuvuga ko ari bwakoze iyo mandat d'amene mu gihe Munyenyezi Beatrice yageze mu Rwanda ku itariki 16 z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka w'2021 ibyo byose rero ni impaka zabanje kuzamurwa cyane na Maître Pierre Celestin ndetse na Maître Gatera Gashabana ko yaramaze kwagira nawe ataramwunganira nawe atangira yerekana ko bibashingiye mu ngingo ya 76 code procedure pénale ingingo ya 76 nyine ingingo yerekeye imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha naho yagiye yerekana yuko hatabayeho gusuzuma neza uburenganzira bw'ifatwa n'ifungwa ry'uregwa ko amategeko atubahirijwe ibyo byose rero bikaba byerekana yuko na dokima ntazo baboneye ku gihe dokima n'ubushinjacyaha ko babyemeye ko hari dokima zitabonetse muri zitagaragaye muri sisiteme ibyo rero bigatuma Maître Gatera Gashabana nawe ashinja ubushinjacyaha yuko bwateshutse ku nshingano zabwo kuko butamenyesheje nyine uregwa utubahirije uregwa uburenganzira bwe butigeze bwubahirizwa imihango y'ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo ugasanga itarubahirije amategeko ibyo rero byose yagiyerekana yuko nta na procès verbal d'arrestation na mandat d'arrêt yakozwe n'ubushinjacyaha asaba ko nyine hakubahwa amategeko ni Maître Gatera Gashabana hanyuma ubwo byakomeje noneho ubushinjacyaha bwerekana yuko impamvu hari ibyo batagiye bakora nyine abavoka basobanuraga ngo uko nta mwirondoro uzwi Beatrice yari afite ntaho yagombaga kubarizwa bazi ariko Maître Buhuru yerekana yuko
uyu mudamu ba Munyenyezi Beatrice ari yasikomando batagombye kuvuga ko batazi umwirondoro we kandi umunyamerika we yaraje no mu Rwanda gushakisha iminsi umushinja abishakira mu gihugu cy'u Rwanda nta buryo rero umunyamerika yamenya Munyenyezi hanyuma ngo umushinja cyaha ntamenye umwirondoro wa Munyenyezi kandi ari umunyarwanda avuka mu gihugu cy'u Rwanda n'ibyakurikiranwe bavuga ko yabikoreye ku butaka bw'u Rwanda ubwo rero byakomeje gutyo bakomeje hanyuma baza kuza bagera ubushinjacyaha rero nibwo bwaje gufata ijambo noneho gusaba ko nyine madame Munyenyezi Beatrice yafungwa mu gihe cy'ukwezi yafungwa by'agateganyo mu gihe cy'ukwezi kugira ngo bakomeze begeranye ibimenyetso bakore dosiye neza hanyuma baza rero kwerekana ibyabo bamukurikiranyeho bavuga yuko ibyaha bamukurikiranyeho ntabwo bihuriye n'ibyo yaburanye muri Amerika bavuga ko cyaha cya mbere ari ukwica n'icyaha cya jenoside cyaha cya kabiri gucura umugambi wo gukora jenoside gutegura jenoside cyaha cya gatatu icyaha cya kane gushishikariza ku buryo buziguye cyangwa butaziguye ashishikariza abantu gukora jenoside ariko ahaho ubushinjacyaha bwasobanuye ko Munyenyezi Beatrice we ashinjwa gushishikariza ku buryo butaziguye abantu gukora jenoside kuko basobanuye impamvu zabyo kuko yabikoze mu buryo nyine butaziguye mu buryo bugaragara baje gutanga ibimenyetso nyuma nabyo turaza kubigarukaho ubufatanye cyaha muri jenoside icyo ni cyaha cya gatanu ubushinjacyaha bumukurikiranyeho icya gatandatu kurimbura nk'icyaha cyibasiye inyokomuntu icyaha cya karindwi ubufatanye cyaha mu gusambanya ku gahato icyaha nyine kibasiye inyokomuntu ibyo byose akaba ari ibyaha bashinja Munyenyezi Beatrice akaba yarabikora akaba yari mu kazana wa Paul na Nyiramasuhuko akaba yarashakanye na ntaho bari Arsene Shalom hanyuma rero ubwo hakaba afite abashinja abagabo batandatu bamushinja bari hariya nyine mu cyahoze ari Butare ubwo bakamushinja yuko hari bariyeri nyine zari ku ruhande rwa hoteli ihuriro ari ne hoteli bavuga nyine yabanagamo na nyirabukwe Nyiramasuko Paul n'umugabo we Shalom hanyuma bakavuga yuko ari ndari kuri kaminuza y'u Rwanda izo bariyeri zose zikaba ari izo Munyenyezi Beatrice yagiye ashinga hanyuma rero akaba ariho bagenzuraga nyine ibyangombwa by'abantu baribamo abatutsi babana ngo abatutsi bakaba interahamwe zikabica hanyuma bavuga yuko abatutsi kazi nabo yabafataga akabajyana kuri hoteli ihuriro aho babasambanyirizaga ahantu bitaga hasi muri kazi akaba ariho yabajyananga hanyuma ubwo ni ubushinjacyaha bwakomezaga bushinja Munyenyezi Beatrice bakavuga yuko nanone yitabiriye inama ngo zitegura jenoside zaberagaho bita kwirango akavuga ko igihugu cyatewe n'umwanzi kandi ko umwanzi nta wundi bamuzi neza n'abatari abana umwanzi ari umututsi akavuga yuko nta wakubura umwanda awujyana imbere ahubwo awukubura awujyana hanze aya ni amagambo Munyenyezi Beatrice yavugiraga kuri yavugiye mu nama aho yafashe disikuru aho bita kwirango hari Butare ye ubwo akanavuga ko bagomba kwica nyine abatutsi ngo uzabashaka akazabasanga ikinihira nguzabashaka zabasanga ikinihira ubwo kandi akaba nyine muzi ko amazina ye ari Munyenyezi Beatrice alias Commando bakavuga yuko yajyaga kwica akoresheje imbunda yari afite imbunda ntoya ari nawe yicishe ngo umubikira wari umaze ko umubikira yarayangwe mushyikije interahamwe nyine yabanje kumujyana baramusambanya hanyuma mushyikiriza interahamwe yamushyikije interahamwe ngo zimusambanye hanyuma afata ya mbona ye ngo arayimurasisha ariko ubwo bavugaga yuko ari Munyenyezi wabikoze amubwira ati wenda turaziranye ndakuzi neza abwira uwo mubikira ibyo byose rero ubushinjacyaha bumaze kubishingiraho hari n'ahandi yavuze ko umushinjacyaha rero yakomeje agaragaza impamvu zikomeye zituma Munyenyezi Beatrice agomba kuburana afunze avuga ko Munyenyezi Beatrice yashingaga izo bariyeri ari kumwe na afatanyije na Munyemana Sosten n'uwitwa uraye neza Edouard hanyuma bakavuga yuko hari na bariyeri yari kumukoni izo zose ni Beatrice wagiye uzishinga hanyuma Beatrice akaba yarashinzwe gusaka abagore n'abakobwa no mu nama nyine yabereye mu irango nanabwe ko yatanze disikuru nyuma y'iyo disikuru yatanze mu irango ahamagarira nyine abantu kwikiza umututsi kwikiza umwanzi kandi ko umwanzi ari umututsi icyo gihe ngo abatutsi bari abayobozi muri icyo gihe nyuma y'iyo nama ngo bahise ko bicwa ngo barayi bakuweho nari nibeshye abo bari abayobozi abatutsi bari abayobozi bari mu buyobozi baraye bakuwe mu buyobozi akimara gukoresha iyo nama
Hanyuma rero hari n'umutanga buhamye nyine wabigaragaje avuga ko Beatrice Munyenyezi yabaga yambaye nyine imyenda ya gisirikari ari kuri bariyeri naho yarashe umubikira nabivuze uwo mubikira ngo yashatse no gutaka ari kumushyira intera ngo zimusambanye warangije ngo aramubwira ngo itaka ngo wagira ngo ntusatuye mu maguru nk'abandi bagore ngo urataka utaka iki ibyo byose ni ibyo bashinjaga Munyenyezi Beatrice nuko noneho rero ubwo hari na bariyeri ngo yari kuri foko ibyo ngibyo n'ubushinjacyaha bwabivuze nyuma rero y'izo mpaka zose ababunganizi bamaze kuvuga abashinjacyaha bamaze kuvuga hakurikiyeho umwanya wa Beatrice Munyenyezi turabibutsa ko uru rubanza rwa rubanza rufite isura nziza cyane niko nabibonye nababwiye ko nari mpababera inge kwabwiye ko nabibonye nabona ko rubanza rufite isura nziza rwa rufite umucamanza w'umudamu umucamanza utanga ijambo kuri buri ruhande umucamanza rwose abonaga ko yitwaye neza mu rubanza ku buryo ubona biri gutanga isura nziza y'ubutabera ku Rwanda ibyo byose rero birangiye Munyenyezi hawe ijambo kugira ngo yisobanure ku byaha byose bamushinje we rero mu kwisobanura yavuze yuko yavuze umwaka yavutsemo avuga ko yavukiye ibyumba avuga ko yize amashuri abanza ibyumba noneho avuga yuko yaje kwiga amashuri yaje kwiga secondaire muri lycée Notre Dame de Cito nyuma aza kujya igitwe muri Sapage ari naho yamenyaniye n'umugabo we Shalomo bamaze kumenyana nyuma yaje kuhavajya kwiga muri Sapan ku mugomero arahiga nyuma rero yaje kuvaho ngo ku mugomero aza gukora mariage wabo bahari Kigali ubwo yagiye Butare agiye gukora ubukwe yavuga ko na testation de mariage nyine zibigaragaza ariko yagiye icyo gihe atwite ahita abyara mpanga nyuma rero amaze kugera Butare yahageze yavuze ko yageze muri juin mu mwaka w'ibyo mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'ibyo mu cyumweru cya 93 nyuma yaje kujya kwiyandikisha rero aho bita muri Sefotec kugira ngo arangize amashuri kuko ubwo hose yahaje atararangiza secondaire yarakiri gustraguringa muri za secondaire ahagera abo ajya kwiyandikisha mu mwaka wa gatandatu muri Sefotec ahageze ubwo ni ku itariki 20 z'ukwa 9 mu mwaka w'ibyo mu cyumweru cya 93 niho yagiye kwiyandikisha muri Sefotec kugira ngo akomeze amashuri ye ariko ubwo za mpanga nubwo yarazifite yahise ko anatwara indi nda kuko igihe cya jenoside kiba hagati y'ukwezi kwa mbere n'ukwezi kwa kabiri yaratwite inda y'amezi 9 ubwo rero icyo gihe yahageze Butare nta muntu yari ahazi uretse umugabo we gusa na nyirabukwe n'abandi bazaga gusura na sebukwe n'abazaga gusura imiryango yo kwa nyirabukwe we ku giti cye nta muntu n'umwe yari ahazi nyuma nibwo yaje gusura ku ishuri imodoka ya nyirabukwe ikageza umushoferi akaza kumutwara amuvana aho mu rugo aho yari ari icyarwa niho babanje gucumbika akajya amujyana ku ishuri amugarura mu rugo nta hantu yari azi ntaho yari yemerewe gutembera no ku isoko ntiyajyagayo byose barabibazaniraga ibiryo byo kurya nta hantu ngo yigeze ajya yabaga mu nzu hanyuma kuko yaranatwite inda nkuru ngo yaranakuriwe cyane kandi ngwa nonsa yari afite indahekana azonsa kandi anatwite inda nkuru nyuma nibwo yaje baje kwimuka aho ngaho barahava bajyana muri hoteli ihuriro ajya kuba hejuru muri etaje hasi muri kavi habagamo ngo abantu bari barahahungiye bo mu miryango y'umugabo we niyo bari barahahungiye mu muryango w'umugabo we na nyirabukwe niyo bari barahungiye aho ngaho hanyuma we yabaga hejuru muri etaje ariko ngo hejuru aho yabaga nta zuba ryabaga hari amanuka akajya hasi muri kavi agiye kota akazuba akavugana nabi igihe gito akongera akazamuka hejuru muri etaje we ahakana ko ibyaha byose bamurega ko nta ruhare yigeze abigiramo avuga ko nta ruhare yagize muri byose ko abamushinja nta nabazi kandi n'abamushinja nabo ntabwo bamuzi neza bashobora kuba bamwibeshyaho kuko wategetse usohoka mu nzu izo bariyeri ntabwo azizi ntazo yigeze ajyaho izo nama ntazo azi kuko nibwo yarakigera I Butare ntabwo yari ahazi yahageze nabwo kubera umugabo we yari asanzeyo noneho rero ubwo amaze kwisobanura nibwo umucamanza yamubajije ati se waje kuhava I Butare wavuye ute ati nahavuye nerekeza icyangugu nabwo tugezeyo umugabo wanjye avuga yuko ngomba kugaruka mbona nta n'amahitamo mfite ndongera ndagaruka ndamusanga atari ko sinari nzi ko ababyeyi banjye bari I Kigali nari nzi ko nabo bahunze iyo nza kumenya ko bahari mba narakomeje nkajya n'I Kigali nkabasanga ndi niyo mpamvu nasubiye I Butare nsanga umugabo
ariko nabo ntitwatinze twavuye nyine bave bahita ko bagenda. Sorry, ubwo rero yakomeje gusobanura avuga yuko we ari naho yageze agira ikinigara turi kararira umucamanza amaze ati kuki bakurega ibi bintu kandi ntabyuze. Werekana ko rwose wowe utanunazi aho hantu wari ugeze wari umugeni ukiri mushya. Aravuga ati nanjye ntabwo nzi impamvu babindega ubwo yahise afata agira n'ikinigara turi kararira ati ntabwo nzi impamvu atahari bashobora kuba bamfatanya n'umugabo wanjye cyangwa se bakaba bamfatanya na mabukwe kuko bo bari bahatuye bo bari bazi ibyo bintu bo bari bazi abantu bo bashobora kuba banabikora ariko njyewe ntabwo nari impazi. Ati ryo kintu nanjye ubu kicengura umutima ntabwo nanjye numva impamvu ntabwo impamvu yinde nyizi nta impamvu nzi n'imwe yatuma bandega ibi bintu. Ubwo rero arangije kwisobanura nibwo bamubajije Maître Buhuru Pierre Celestin yongeye afata ijambo. Afata ijambo asobanura ko ubushinjacyaha bwivuguruza cyane kuko ubushinjacyaha bwavuze ko uyu mudamu Munyenyezi Beatrice yigaga muri kaminuza y'u Rwanda Butare. Abashinja bose uko ari umunani bagiye no kumushinja muri Amerika n'amazina yabo arayavuga. Avuga ko bose bagiye bemeza ko Beatrice Munyenyezi bamuzi neza babanye muri University Butare. Aravuga ati nyakuba perezida w'urukiko madame la presidente mwagombye kwita kuri iki kintu mukabona ko Munyenyezi ari kubeshyerwa cyane ko atigeze niyiga university kuko na diplome ya humanite atayifite. Yabuko icyo gihe yigaga secondaire. Ati mwahagumye no kujya gushaka registre y'abanyeshuri bigaga muri kaminuza y'u Rwanda Butare muri 94 mukareba ko Beatrice Munyenyezi ayo mazina ye yaba yarigeze ahagera. Maître Buhuru Pierre Celestin akomeza kugerageza kumvisha umucamanza ko Munyenyezi Beatrice aziri ubusa kwa abo bantu bishyize hamwe bakajya kumushinja ibinyoma we abita ngo ni iriya in association des menteurs na sinzi mu kinyarwanda ngerekeneje niba twavuga niba ari agatsiko niba ari ishyirahamwe ry'abantu by'agatsiko k'abantu bishyize hamwe bo kujya kubeshyera umuntu. Ati anongera ati abantu bavuga uwo ni Maître Buhuru Pierre Celestin abantu bavuga ibintu batahagazeho basa naho aribo bapfobya jenoside niko yavuze atabo nibo basa naho ahubwo aribo bapfobya jenoside ati kuko niyumva uburyo umuntu yari kuba atwita inda y'amezi angana kuriya yarangiza akitwa komando noneho ndetse aza kwerekana ko ubushinjacyaha ari aho bwivuguruje buvuga ko bwari bwibeshye atari Munyenyezi wigaga muri universite ahubwo wigaga muri universite ari umugabo we Shalom. Maître Buhuru Pierre Celestin anasaba ubushinjacyaha ko bwabikora mu nyandiko niba bwemeza ko bwibeshye bwahagombye gukora indi nyandiko ishinjura Beatrice kuko ntabwo washinja umuntu ngo yigaga muri universite ati kuko n'ikimenyetso kifatika cyagombye kwerekana ko bagomba gushinjura ibyo mu nyandiko ni uko abatanga bahamya bose uko ari umunani bavuze ko biganye muri universite. Tubyerekana ko nyine ari abantu bashyize hamwe kugira ngo bajye bajya kubeshyera abantu aribo yise association des menteurs. Aravuga ati ni gute abantu bose baba barashinje kandi inyandiko tuzifite muri systeme izo nyandiko zose muzazikosora muvuge yuko babeshye ko mwe mumaze kwerekana ko mwibeshye. Ati kandi iyo mwibeshye ushinjwa nyine we abyungukiramo nigerekana ko byose nubwo yajya no kwishinjwa muri Amerika yabeshyewe ageze no mu Rwanda rero ku butaka bw'u Rwanda aho yaranari yahagombye guhabwa nyine ubutabera bakabishingiraho bamugira umwere ndetse bakanamurekura. Iwo ni Maître Pierre Celestin Buhuru arero haje gufata ijambo rero Maître Gatera Gashaba naba ari mu gusoza niho yongeye kugaruka ku cyo bavuga ko Beatrice yambaraga toni militaire ko ari umutangabuhamya rwose wabivuze nubwo ubushinjacyaha bwaje kwivuguruza ariko umutangabuhamya yabihamije ndetse avuga ko atanga na jurisprudence yerekana ko mu gihe habayeho gushidikanya ku bimenyetso by'ubushinjacyaha uregwa agomba guhita arekurwa akaba umwere. Avuga ko ari butange ndetse jurisprudence zerekana abagabo nabo bagizwa bere bigendeye kuri icyo ngicyo hari utwa Inyase bagira ishema Inyase bagira ishema n'uwitwa Prosper mugira neza kuko nabo bagizwe abere mu gihe nyine abatangabuhamya bari batangiye kwivuguruza. Noneho rero ubwo urubanza rusa naho ubwo nyine rwari rugeze ku musozo ariko Maître Gatera Gashaba navuga ko mu gihe cyose ibyo bintu batari bubyiteho hazaba habayeho icyo bita violation des droits de la défense. Ubwo rero
avuga yuko metre gatera gashabana rwose ko muri nyine mu ngingo y'ijana na 11 code procedure penale iryo ishidikanya rigomba kurebwa cyane bakarishingiraho kugira ngo arekure Munyenyezi Beatrice. Urubanza rero rwahise ko rupfundikirwa umucamanza avuga ko ruzasomwa ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2021 ku isaha y'9. Urubanza ruzasomwa ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2021 ku isaha y'9 ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo rya Madame Beatrice Munyenyezi. Urubanza rero bakimara kurupfundikira abacamanza basubiye aho baturutse mu biro byabo mu rukiko, twasohotse muri sale ya yiburanisha tujya kureba uko Beatrice Munyenyezi n'ubundi bamuriza imodoka ataha asubira muri kasho ya Libu i Remera. Naho twabirebaga bamuriza imodoka bamushyira muri ya modoka yajemo n'ubundi ifunze hose yari mu mapingu barafunga, amaze kuyurira bamufungura imodoka arayurira barafunga, hanyuma imbere hajya imodoka ya polisi ya double cabine, inyuma rero hajya ya modoka nyine ya Ribu, hagati hajyamo ya modoka Munyenyezi arimo, inyuma haza indi modoka ya Ribu nanone yari bashoreye. Nuko twabonye rero urubanza rw'uyu munsi imiburanishirize y'urubanza rwa Beatrice Munyenyezi, twabibutsa ko nyine yageze mu Rwanda ku itariki 6 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka uyu mwaka w'2021 aturutse mu gihugu muri Amerika, akaba yarashyikirijwe u Rwanda kuko yaramaze kwamburwa ubwenegihugu, ariko akaba yararangije igifungo cy'imyaka 10 yari yakatiwe n'igihugu cya Amerika, ari nabyo metri nyine Pierre Celestin Buhuru yerekanaga ko nta gutesha agaciro ibyarangije kuba ko atagombye no kuburana ku byaha bya Jenoside, ko yarangije kubiburana akaba yaranabikatiwe ho imyaka 10 akaba yaranayikoze igihe cyarakirangije ko kumushyikiriza u Rwanda, ari uko bari bamwe ubwenegihugu bakamushyikiriza igihugu yaturutsemo kuko ari kugira ngo aze kuba umuturage waho nta kindi bagombye kumubaza, cyane ko nyine n'amategeko agenga gufata n'ifungwa by'agateganyo ku makuru cyangwa ibyaha amategeko atigeze yubahirizwa kandi ko n'ubushinjacyaha bwanabyemeye. Reka rero dusoze ikiganiro cyacu, naha tugisoreje nari mpababere kugira ngo nze kubagezaho ko urubanza rwagenze, tukaba dutegereje tariki ya 10 z'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka nyine wa 2021 ko urubanza ruzasomwa, ko umucamanza azafata umwanzuro kuri urwo rubanza ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo rya Munyenyezi Madame Munyenyezi Beatrice uherutse gushyikirizwa u Rwanda ukurikiranyweho ibyaha bya Jenoside n'ibindi byaha byibasiye inyokomuntu mu mwaka w'1994 hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Turabashimiye cyane mwebwe mwese mwarimu dukurikiye, turabakunda cyane, muraba agaciro cyane kuri twebwe, turongera tubasabe cyane ko dutangira kudusoje mudukorere like, mudukorere subscribe, mudukorere share kugira ngo mukomeze mudutere inkunga nyine natwe tubashe kubaho, kuko iyo mutugize beza tuba beza, iyo mumerewe neza natwe tumererwa neza, inkunga yanyu ni y'agaciro kandi itugeraho, turabashimiye aho muherereye hose. Mukomeze rero kudukurikira, mukomeze kuba hafi yacu natwe turi hafi yanyu, uyu mwaka twabwo ko tutazajya kure yanyu, turacyakomeza kwategura n'ibindi biganiro, turabasezeye. Imana y'amahoro ibane namwe.